Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasuje mwese abakurikije ijambo ry'Imana tujye kugira ibihe byiza cyane kuko icyo Imana yateguye kuri uyu munsi kandi kigenewe wowe nanjye ngo gifashe ubugingo bwacu reka dusenge Imana urakoze mwami Yesu kubwira ijambo tugiye kumva ijambo ryawe ntabwo ari ijambo ry'umuntu niyo mpamvu gutumiye kugira ngo uze wigishe unkoreshe buri wese abaje kumva icyo wamuteguriye kandi ubugingo bwa benshi buhembuke sabe abantu bose bumvira ijambo ryawe n'abazaryumva nyuma kugira ngo buri wese umuhe imigisha abarwayi bakize mwami Yesu uboneke uri igisubizo kuri buri wese mu izina rya Yesu amen tugiye kumva ijambo ry'Imana uyu munsi mba nimpaye ijambo ryiza n'ubundi cyane ni ijambo nasomye numva ndi guhatwa kurivuga kuko ni ijambo rigiye gufasha no kugira icyo rihindura ku bugingo bwa benshi ribavana mu bwiza ribajyana mu bundi ijambo Imana yampaye ni ijambo rijyanye no kwizera Imana Imana yampaye iryo jambo ishingiye ku mugaragu wayo witwa Aburahamu Imana imutangaho urugero mu bizera Imana by'ukuri tubona mu Baheburayo igice cya 11 tubasoma mu murongo w'8 gusa avuga ngo kwizera niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana imuhamagariye kujya aho yari agiye kuragwa nuko agenda atazi yajya agenda atazi yajya ijambo narisomye ndavuga nti Imana yanjye burya ibintu by'Imana ndiye mukurikire mwumve ibintu by'Imana iyo ushatse kuba umuhanga muri umuhanga no gukoresha ubwenge uraferinga urabyica kwizera Imana bisaba ngo umuntu amere nk'umuntu udafite ubwenge ariko kujya ufite kwizera Imana bisaba ngo umuntu amere nka mbese abantu bamubona nk'ari igicucu ariko ntabwo ari igicucu burya kwizera Imana bituma umuntu abantu bamubona nk'ari ikigoryi ariko ntabwo ari ikigoryi burya kwizera Imana ni ijambo nasubwe numva rifashije cyane kuko nasanze yuko iyo tuboneka nk'aho turi abaswa kubwo kwizera Imana bwe tuba turi abahanga ahubwo iyo tuboneka nk'aho turi abantu batagira ubwenge burya ahubwo tuba tubufite Aburahamu Imana imutuma cyangwa se uko byatangiye tubibona hano mu itangiriro igice cya 12 umurongo wa mbere havuga ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka urumva gusiga igihugu bwo ni ikintu gikomeye cyane iyo ubuze igihugu ubuze ikintu cy'ingenzi mu buzima bwawe iyo ubuze igihugu ubusa nk'aho n'isi wayivuyeho ubusa uri hehe ahubwo ngo usige umuryango wawe usiga bene wanyu baso wanyu banyagusenge babyara bawe bisho bawe bisenge neza abantu bose ukabasiga mu by'ukuri utakaje
ikintu kingenzi mu buzima bwawe uko abo ngabo mu byukuri no ba basa nkaho bo baba gukikije kandi iyo bafite nyine bumva hari ukuntu baba gukomeje kuko ntaguri wenyine harimo ngo usige n'izo yaso usige n'izo yaso usige abavandimwe usige usige ababyeyi usige aho muzi yaso ugende abona hamwe ko yategetswe ku kubigenza imana yambwira ati usige ibyo byose ugende kandi ujya ahantu utazi ngo ujye mu gihugu nzakwereka muri iki gihe hari icyo bita GPS GPS na icyo dukoresha tushaka kumenya aho tujya ukaba wajya ahantu utigeze umenya ariko kubera GPS ikakuyobora neza ukabona ugeze aho ugomba kujya utayobye niyo byari ukuntu gucyabona ati wari uyobye ariko garuka ukongera ukabona neza icyerekezo ariko Aburahamu yagiye nta cyerekezo afite Imana yambwiye ati haguruka usige igihugu cyawe usige bene wanyu usige abinzu ya so hanyuma ugende ujye mu gihugu nzakwereka ntabwo yambwiye uko cyitwa ujye mu gihugu nzakwereka ugende gusa ugende ushyize mu bwenge ntawe wajya ariko undi muzima ntabwo uzi niba ugiye mu majyepfo ntuzi niba ugiye iburasirazuba ntuzi nta cyerekezo uragiye gusa ubona ko wajya kamata ariko ahakubwira ati ugiye he ukamubwira uti ubu ngubu mbona sinzi aho ngiye ni muzima cyangwa ushyize mu bwenge abonamo ntawe ugomba kujya iyo dushyize mu bwenge rero iyo dushyize mu bwenge mu bintu by'imana ntaho twajya ariko iyo ukoresheje kwizera iyo udashyize mu bwenge ugashyira mu kwizera kw'imana iri kumwe nawe ubasha kugenda kandi ukabuzi neza ko utibeshye kandi ukabuzi yuko mu by'ukuri nubwo utaza aho ugiye ariko hari aho uzashyika kubera ko imana iri kumwe nawe imana iri kumwe nawe ntukajye ubunza imitima ngo uzi kuko ntabona icyerekezo cy'ubuzima ko ntabona icyo nzakora ejo ko ntabona bizagenda gute iyo uri kumwe n'imana nta bibazo ukwiye kwibaza ahubwo ugomba kumera nka Aburahamu ukavuga uti ubwo uwiteka ari kumwe nanjye ndagiye niba uwiteka ashaka ko nca ibumoso naca ibumoso nashaka ko nca iburyo naca iburyo ikibazo cyo ni uko hari ahantu anganisha kandi heza abantu b'imana benshi bari mu mana neza ntago akenshi bafite icyerekezo ariko babizeye yuko hari ahantu imana ibaganisha kandi ko bazagirayo kandi ko abahantu ari heza bagenda nka Aburahamu nasomye hano mu Bakorinto ba kabiri igice cya gatandatu umurongo wa 9 n'uwa 10 haravuga ngo dutekerezwa ko turi abatamenyekana nyamara turi birangirire dusa n'abagiye gupfa ariko dore turi bazima dusa n'abahanwa ariko ntitwicwa dusa n'abababara ariko twishima iteka dusa n'abakene nyamara dutungisha benshi dusa n'abatagira icyo bafite nyamara dufite byose abantu b'imana uko abantu babona mu by'ukuri siko burya baba bameze turi mu kubona ingero hano nyine uko Uwiteka bivuga ati dutekerezwa ko turi abatamenyekana ngo nyamara turi birangirire abantu bashobora kwibwira ko utazwi ariko ubundi ubuzwi iyo ndabuka nka Petero yari umurobyi w'amafi
ari umuntu utazwi muri karitsiye utazwi n'abantu benshi cyane ariko se abantu bazi Petero muri iki gihe ntibagana gute benshi isi yose ushaka kwibwira ngo ntuzwi abantu bashobora no kugusuzugura ari kuriya aya barwana ni iki ariko burya uko abantu bakubona bakwibeshyaho ngo dusa n'abagiye gupfa ariko dore turi bazima hano bagutega imeso akabarumva sha nubona yiyegeje ku kwezi nubona amaze ukwezi nubona amaze bakakubarira iminsi ariko ntagukumara ntuzapfa nubwo bari kubara iminsi ariko burya udusa n'abagiye gupfa ariko turi bazima ati ntabyo kurya afite uriyabo nta mafaranga afite uriyabo ntazabaho ati uriya muntu uri gukorera imana ariko se bizamugeza kuki dusa n'abagiye gupfa ariko turi bazima dusa n'abahanwa ariko ntitwicwa dusa n'ababara ariko twishima iteka dusa n'abakene nyamara dutungisha benshi aya magambo arakomeye cyane umuntu agiye kuyasobanura byafata umwanya muremure ngo dusa n'abatagira icyo bafite nyamara dufite byose ngo ufite Yesu abafite byose ushobora kuba udafite amafaranga menshi ariko niba ufite Yesu ufite byose ushobora kuba udafite icyubahiro ariko niba ufite Yesu ufite byose ushobora kuba udafite inshuti nyinshi ariko niba ufite Yesu burya ufite byose umuntu umwe yaravuze ngo umuntu umwe uri kumwe na Yesu aba ari majorite umuntu umwe ufite Yesu aruta abantu benshi nubwo babagana gute kuko iyo ufite Yesu ufite byose umuntu ashobora kugira inshuti ijana ariko niba ufite Yesu umurusha inshuti ufite inshuti nyinshi ziruta izo ngubu ufite Yesu aba afite byose iri jambo ni ijambo Imana yampaye ngo rikomeze abantu bashobora kuba bibaza icyerekezo cy'ubuzima bwabo bavuga bati ariko ko tubona ko mbona ngeze ahantu ntabona imbere neza uko hameze ariko niba uri kumwe na Yesu Yesu azakujyana akugeza ahantu heza cyane no gutahabona nonaha niba ufite Yesu mu bugingo bwawe ntacyo bitwaye aho ugeze mu buzima uko waba uhagaze uko ariko kose niba ufite Yesu ikanani yawe iragutegereje Aburahamu yahagurutse atazi aho hajya ariko Imana yamubwira ati haguruka usige igihugu cyawe usige bene wanyu usige umuryango wawe ariko ngiye kugana mu gihugu cy'isezerano igihugu gitema amata n'ubuki Aburahamu ntabwo yakoresheje ubwenge bwe ntabwo yakoresheje ubwonko bwe bavuga ndagenda gute ntazaho ngiye we yumva ijwi ry'Uwiteka kandi icyo gihugu ubu kiriho gituwemo n'abamukomokaho ni igihugu cy'umugisha ni igihugu abantu bose bifuza kuba bajyamo ni igihugu kizwi ni igihugu gikomeye yagiye ataze aho hajya ariko icyo gihugu cyari gihari imbere yawe ushobora kuba utabona icyerekezo ariko kanani yawe iragutegereje hari igihugu cyiza hari ahantu heza imana ishaka kukugeza nubwo utabona neza inzira ngo ibishushanyije ariko niba uri kumwe n'imana ikanani yawe irateguye kandi uzagerayo byanze bikunze kuko uw'imana iyoboye ntayoba umuntu ashobora kwiyobora n'ubwenge bwe ariko akayoba ariko iyo Uwiteka akuyoboye ntabwo uyoba byanze bikunze ugira mu gihugu cy'isezerano imana yaguteguriye tugiye gusenga imana
mugire byiringiro bene data nimubunze imitima ntimujajaze imitima yuko ubuzima buhagaze uyu munsi yuko ibintu byifashe uyu munsi yuko mbese ubona bidasobanutse ariko nibiri kumwe n'Uwiteka byanze bikunze Imana izakugeza ku masezerano yawe kandi uzanezerwa kudusenga Imana urakoze Mwami Yesu iri jambo ni ijambo rikomeye ni ijambo ryerekana yuko akenshi cyangwa se buri gihe iyo tugenda dufite kwizera abantu babona ko turi nk'abaswa ariko ntabwo turi abaswa kuko tuzi yuko uri kumwe natwe kandi kuzatugeza I Kanani Mwami wacu Yesu komeza ubwoko bwawe abafite gushidikanya mu mitima yabo abibazaga byinshi abumvaga batabona icyerekezo cy'ubuzima abumvaga bahangayitse abumvaga batangiye gucika intege uyu mwanya basubize mu ibyiringiro kandi uvye uko bazagira mu gihugu cy'isezerano bateguriye byabajya mu izina rya Yesu amen Imana bendigisha mu izina rya Yesu Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera Babaro nibya akatwuzuza nasi